Turabashuje mwese abakurikira ibyigisho by'iriba ry'agakiza, tubifuriza amahoro y'Imana. Nk'uko bisanzwe, twongeye kugaruka mu byigisho. Nagira ngo mbanze mpikaze Niyonzima Pole, musanzwe mumumenyereye, ndetse nifuza yuko yanatubwira icyigisho tugiye kuganiraho muri uyu mwanya, ubundi agasenga tugatangira. Yakoze cyane, Imana ishimwe cyane kubw'umugisha duhaye muri uyu mwanya. Tugiye kwigana icyigisho cyitwa gukiranuka gukwire mu isi. Gukiranuka gukwire mu isi. Yego. Ngaho senga. Senga Imana. Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Amen. Turagushimira umugisha duhaye muri uyu mwanya. Wadusezeraniye ko ari wowe uzatwigisha, ngwino twigishe, uduhe umwuka wawe wera, twebwe n'abakurikiye ibi byigisho uduhane umugisha. Kristo aremerwe mu bugingo bwacu unyuze mu ijambo ryawe. Tubisabye Imana Data mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Nk'uko tumaze kubivuga rero, tugiye kwigana icyo cyitwa gukiranuka gukwire mu isi. Kandi kubera ko ibintu tugiye kwiga atari amagambo yacu, ndifuza ko wadusomera mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 18. Urasoma uhereye ku murongo wa 16 urageza ku murongo wa 19. Aho bagabo barahaguruka baragenda berekeza amaso i Sodomu. Aburahamu arabaherekeza. Uwiteka aribaza ati, Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora? Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha muri we. Kuko icyatumye mumenya ari ukugira ngo ategeke abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka, bakora ibyo gukiranuka, baca imanza zitabera, kugira ngo Uwiteka azanire Aburahamu ibyo yamuvuzeho. Amina. Nizeye Imana, urabizi igihe Imana yamaga umuntu, yaremye umugabo n'umugore. Yego. Uwo wari umuryango. Imana yifuzaga yuko abo bantu ari bo bazakomokwaho n'abagomba gutura isi, kandi akaba ari nabo bigisha gukiranuka kw'Imana mu mahanga yose. Yego. Igihe cyaje kugera, Satani cyane cyane acishije mu rubyaro rwa Kayini rwanze Imana, bakwiza gukiranirwa mu isi binyuze mu muryango wa Kayini. Noneho isi bibanywa kirimburwa n'umwuzure. Icyo gihe nabwo harokotse umuryango wa Nowa. Buretse utararengaho. Yego. Kugira ngo abantu badukurikiye, ikintu uvuze ni ikintu cy'ingenzi. Uravuze ngo hari abari bafite gukiranuka. Yego. N'abafite gukiranirwa. Yego. Ubwo kugira ngo abatarakurikiye ibyigisho twize ubushize, ubwo mu yindi mvugo wenda ibasha kumvikana neza. Yego. Bamwe bari bafite iki, abandi bari bafite iki? Abari bafite gukiranuka bari bafite Kristo muri bo. Yego. Kuko twabonye ko gukiranuka kw'Imana, Imana yishimira, si urutonde rw'ibintu abantu bagomba gukora, abo gukiranuka n'umuntu bakiriye. Bakiriye. Ubwo bivuze ngo hari umugabane w'abari barakiriye Kristo mu bugingo bwabo, yego, n'abatari barakiriye Kristo mu bugingo bwabo. Kugira ngo abantu basobanukirwe neza icyo kintu uvuze, wibuke kandi ko Kayini na Abeli bapfuye igitambo. Uzi ko buriya abantu bashobora guhita bavuga bati, ibya Kristo abantu babizanyemo bate? Ko Kristo yavutse nyuma y'imyaka 400. Yego. Wabisobanura abantu kugira ngo, kuko ubwo duhereye mu Itangiriro, reka abantu bumve neza yuko Kristo yahozeho. Yego. Tugiye gusoma amagambo dukura muri Bibiliya kugira ngo tubibwire abantu mu magambo yacu, bakagira ngo nuko twumve ibintu. Yego. Noneho ibyo bintu bihamwe n'ijambo ry'Imana. Yego. Urabizi ko Yesu ataravukira no ku isi, abantu batambaga amatungo. Yego. Ni icyo gitambo Abeli yatambye. Reka dusome igihe Yesu yazaga, Yohana afite umwuka w'Imana akamuhamya, turiho amagambo Yohana yavuze. Yayabwiye abahawe gutamba ibitambo by'intama. Yego. Dusomere mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya mbere, umurongo wa 29. Baranditse ngo, bukeye bwaho na Yesu aza aho ari, aravuga ati, nguyu mwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Aha. Yohana abwiye abantu bari bamuri imbere bari bamenyere sisiteme y'ibitambo. Arababwira ati, uyu nguyu Yesu niwe bya bitambo byose byashushanyaga, uyu nguyu niwe mwana w'intama w'Imana w'ukuri, ni nawe ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Buriya kugira ngo ibi bintu rero abantu tubyumve neza. Yego. Ibyanditswe byera ahangaha arabivuze. Yohana arabivuze. Hari ahandi muri Bibiliya bakongera bakaduhamiriza ayo magambo. Yego. Yuko Yesu ari umwana w'intama watambwe uhereye kuremwa kw'isi. Cyane. Dusomere ayo magambo. Mu byahishuwe
uretse ko ahari n'ahantu hatandukanye reka dusome amasomo abiri yose mu byahishuwe reka dusome mu byahishuwe igice cya 13 ku murongo wa 8 umurongo wa 8 bariho dusomera yego baranditse ngo abari mwisi bose bazayiramya umuntu wese izina rye ritanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye kukuremwa kw'isi uhereye kukuremwa kw'isi aya magambo uhereye kukuremwa kw'isi aya magambo dusome ni dusoma hasi yanditswe he muri Zaburi ya 69 umurongo wa 29 reka aya magambo nayo tuyarebe Zaburi 69 umurongo wa 29 kugira ngo abantu babyumve yuko atarusobanura bwatu dutanze noneho bumve ko uko gukenuka Imana yifuza ko gukwira mwisi ntabwo ari imirimo runaka ahubwo ni Kristo gukenuka kwacu yaremewe mu muntu niwe byiringiro by'ubwiza ko kora n'icy'abakorosayi dusomera iryo somo bavuzemo amagambo avuga ngo basibanganywe mu gitabo cy'ubugingo kandi muri kiriya gitabo cy'ubugingo bavuze yuko abakirimo n'abagize gute ni igitabo cy'ubugingo cy'umwana w'intama watambwe uhereye kukuremwa kw'isi basibangaho mu gitabo cy'ubugingo bekwandikanwa n'abakiranutsi uzumwe cya gitabo cy'ubugingo cyanditswemo abantu yego kuko ni igitabo cy'intama w'Imana watambwe uhereye kukuremwa kw'isi bivuze ngo bihera kuri Abeli watambye kuri Adamu wihanye na Beri bariya bose nubwo batambaga ibitambo bigaragara ariko mu by'ukuri babaga bize igitambo cya Kristo ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari reka twifashishe n'ikindi gitabo kugira ngo ibintu byumvikane twe turimo twibaza ikibazo ngo abantu baramutse bibaje ngo ibyo bintu twari tuvuze ngo nuko abo kwa Kayini ntago bari bafite Kristo mu mitima yabo kandi Kristo yavutse mu myaka 2000 nyuma y'imyaka 2000 ubwo inyigisho ntiyaba ari ikinyoma reka twifashisha andi magambo iki gitabo cyitwa SDA Bible Commentary ni igitabo cya mbere ni page 1084 yego baranditse ngo igihe umuntu yari akimara gukora icyaha hahise haboneka umucunguzi amen Yesu yarabizi yuko umuntu azakora icyaha maze amutegurira inama y'agakiza yari ko umuntu azakora icyaha maze hategurwa umucunguzi yego niyo mpamvu igihe umuntu akimara gukora icyaha umucunguzi yahise aboneka ari nawe wagaragajwe n'intama yabaye igitambo icyo gihe yego ubwo rero ntama yashushanyaga nde yashushanyaga Kristo yashushanyaga Kristo n'impamvu Yohana nyine yabivuze ati ngo uyu mwana w'intama w'Imana watambwe uhereye kukuremwa kw'isi ukuraho ibyaha by'abari mwisi yarandika mu byashuwe ngo niyo mwana w'intama w'Imana utambwe uhereye kukuremwa kw'isi uhereye kukuremwa kw'isi nicyo twarebaga turi kureba mu itangiriro turi kugaragaza mbere yuko dusoma tuvuga kuri no somo dusomeje mu itangiriro 18 yego ko Imana yashyizeho umuryango ariko umuryango uza gucumura ariko na Satani nawe kugira ngo arwanye gukenuka kw'Imana cyangwa se arwanye kugira ngo Kristo ataba ari wima mu mitima y'abantu yakoresheje umuryango wo kwa Kayini yego noneho nyuma biyongoma ko isi irimbwa n'umwuzure Imana itoranya umuryango wa Noa na nyuma abantu abo kwa Noa mu rubyaro rwa Noa bagenda biyobagiza none tubonye Imana itoranya umuryango wa Aburahamu kandi Imana ivuga impamvu n'umugambi watumye Imana imenya Aburahamu yego 18 tanya 18 mbere ko tujye mu itangiriro 18 waruvuze umuntu witwa Noa yego waretse Noa ntitugende tutamuvuzeho tukareba mu itangiriro ico cya 7 soma yo magambo impamvu yatumye Noa aguma yego tangiriro 7 umurongo wa mbere Uwiteka abwira Noa ati injirana mu nkuge nabo mu nzu yawe mwese kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye muri iki gihe hajemo rya jambo ryitwa kugira gute gukiranuka mu yandi magambo kuko ari wowe nabonye ufite Kristo mu mutima wawe muri iki gihe umva ikintu gikomeye rero dusonye n'aya magambo yo kwa Noa biragaragara neza yuko gukiranuka kw'Imana gukwira mu isi cyangwa gukwira mu bantu iyo kunyuze iyo gutangiriye mu muryango yego bintu birumvikana turaza no gusoma amagambo agaragaza ko Satani nawe kugira ngo arwanye uyu mugambi w'Imana abikorera mu muryango niyo nzima iyo uvuze mu muryango numva ikintu gikomeye cyane kuko ni byiza ko ibintu turaza kubikomeza kugira ngo abantu babyumve uzi ko burana Paul yavuze ikintu gikomeye avuga yuko utashoboye gutegeka wo mu rugo agakwiye gutegeka itorero ry'Imana yavuze ngo nibi yo kamana ninaninenye mu rugo uyigira n'ibintu ujya gukora hanze niba mugabo wowe n'umugore wawe mudashoboye kumvikana mu muryango yego wijya kuyobora itorero ry'Imana byihorere byihorere
ijambo ry'Imana rivuga ikintu cyiza rivuga yuko ubugingo bukuri cyane bwo buzaba yego ariko kubera yuko umuyobozi agomba kuba icyitegererezo cy'abize yego niba mugabo umugore wawe yarakunaniye yego mugore umugabo wawe akaba yarakunaniye ntabwo uzahinduka umuyobozi mu itorero ry'Imana ntabwo ibyo bintu ntabwo Imana ibyemera nyamara ntabwo bivuze yuko utazabona ubugingo buhoraho ariko kubera ko ugomba kuba icyitegererezo yego uyu munsi hari abantu benshi ingozi bazarabananiye ariko bagashishikazwa no gukora imirimo y'iyobokamana y'iyobokamana bagahinduka ababwiriza bakaba bigisha abayobozi mu itorero abayobozi mu itorero kugira ngo bagaragarize abantu yuko bafite n'ishyaka ryinshi yego ariko Imana ntabwo yita kuri ibyo bintu ko tubonye ko gukiranuka guhera mu mutima guhera mu mutima none kugaragarizwa mu muryango ubwo nawe mu muryango byanze ukanirwa gutegeka mu muryango wawe yego ntabwo tuvuze yuko urimbutse yego ariko ntukwiye guhabwa umwanya mu buyobozi bw'itorero ry'Imana cyangwa mu murimo w'ivuga butumwa kuri public ministry ubwiriza ushobora kugira mu murimo w'Imana yego ariko kuvuga ngo uri umwigisha n'umubwiriza ntabwo byemewe ushobora gukoresha ubundi buryo kugira ngo ushyigikire uwo murimo rwose pe n'Imana irabyemera ushobora gutanga inyandiko ukazoherereza abantu ariko guhagarara imbere y'abantu ugiye kubigisha n'urugo rwarakunaniye ntabwo ibyo bintu byemere tugiye kubisoma mu kanya hari n'abandi bantu nabonye ugasanga umuntu yakira umucyo runaka dufata urugero nko kujya mu cyaro ugasanga umuntu asenya urugo rwe ataye umugabo ataye umugore ariko ari kubyitirira impamvu y'iyobokamana icyo gihe ibyo bintu abakora ntabwo ijambo ry'Imana ribyemera ntabwo ribyemera none reka wumve kugira ngo buriya bibiliya bizi ivuga yuko ijambo rihama ari uko rivuzwe n'abagabo babiri cyangwa batatu yego ijambo ry'Imana mu itegeko 18 ritubwiye ko icyatumye niko ijambo ry'Imana yavuze icyatumye mumenya reka tuhasome 19 umurongo 19 tangiro 18 umurongo wa 19 icyatumye mumenya ni Imana umva umugambi komeza uhasome kuko icyatumye mumenya uwo ninde ni Imana ivuga kuri Aburahamu icyatumye mumenya Imana imanya Aburahamu ari ukugira ngo ategeke abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho ategeke iki abana be baravuze ngo akora amavuna oya baravuze ngo ajye kuyobora itorero oya ategeka abana be nabo mu rugo rwe bazakurikiraho gukomeza mu nzira y'Uwiteka bakora ibyo gukiranuka baca imanza zitabera kugira ngo Uwiteka azanira Aburahamu ibyo yamuvuzeho kandi kugira ngo urebe ko iki kintu gifite ishingiro mu itegeko nshinga ry'igihugu cyacu ariko no mu mategeko nshinga y'ibindi bihugu niko bimera buriya yaba ari mu itegeko nshinga yewe no mu bitabo bya Bibiliya itorero riba rigizwe n'imiryango ahubwo buriya mu mategeko baravuga ngo umuryango yego niwo shingiro iremezo ry'igihugu bivuze ngo igihugu kidafite umuryango kiba cyapfuye iyo umuco wabuze mu muryango imyitwarire igapfa mu muryango buriya igihugu kiba gihuye n'akaga ibyo bivuze ko uri umubwiriza ugakorera Imana umurimo wo kubwiriza iwawe mukaba mugendera ku murongo w'ijambo ry'Imana waba ukoreye Imana umurimo uruta kujya kubwiriza ahandi wowe byarakunaniye cyane niyo mpamvu buriya abantu benshi y'ibintu byabananiye mu miryango yabo binasoza iyo bageze ahandi badatinyuka kubivugaho kuko babazi ko abantu bababaza ngo iwawe se bite yego ibi bintu tubyumve neza abantu bahita bagera nk'ipfunwe akaba yariyeguriye Imana ariko wenda abana be cyane cyane abantu baragiye bihana bakuze yego n'ibi bintu tubivuga abantu bajya bikoraho amakosa abana bakaba bafite ipfunwe bitewe nuko babaye abapagani bayobotse inzira yo gukiranuka kandi nawe kubera ko nyine yihannye akuze uko abana bitwara bakurikiza uko yitwara agatari ihana yego hari ikintu gikomeye ijambo ry'Imana rivuga icyambere buriya bavuze iyo bakamana ikintu gikomeye cyane ni umugabo n'umugore icyambere uzima mbere umugabo n'umugore ni ukubera ko icyambere abana barakuze mugomba kubatoza mugomba kubahata yego ikindi cya kabiri ubumwe bugomba kuba hagati y'umugabo n'umugore bwa mbere mbere yuko buba hagati umugore n'umugabo n'abana babo kugira ngo byumve ko atari ibintu mvuze byanjye ntidufite umuhanuzi Samweli muri Bibiliya Samweli n'urugo rwe ntibubahaga Imana ariko abana bo Bibiliya itubwira ko batubashye Imana ntabwo bubashye Imana ariko ibyo bintu by'abana ntibyatumye Imana ivana Samweli ku nshingano oya icyo bisobanuye ni iki Samweli yarabigishije yakoze inshingano z'umubyeyi mu mahitamo yabo banga Imana
Ariko Samweli ntiyatandukanye n'umugore. Ariko Samweli ntiyatandukanye n'umugore. Birashoboka yuko umugabo n'umugore bashobora kuba batizera kimwe. Umwe muri bo wenda umugore akakira ubutumwa bwiza cyangwa umugabo akakira ubutumwa bwiza. Ariko akagumana imyitwarire myiza mu muryango. Ntabwo bivuze ko umuntu atahabwa inshingano mu itorero. Pawulo ibyo yanditse mu rwandiko urwambere n'icy'Abakorinto igice cya karindwi aravati wowe wihanye ubwirwa n'iki ko imico yawe myiza itazakiza mugenzi wawe ariko niba biguteye gutandukana uwo mucyo ntuvuye ku Mana uwo mucyo ntuvuye ku Mana bivuze ngo nta nshingano ufite mu murimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza mu buryo buri publique nubwo wagira ubundi buryo wakora yego cyakora iyo bigeze ku ngingo yitwa gutandukana yego hari ibintu Imana yagaragaje gutandukana bishingiraho ibyo bintu bituzuye gutandukana ni kwemewe. Wende byo tuzabigarukaho nyuma reka twatureye cyo gukiranuka. Imana ashinze mu muryango. Yego. Biragaragara yuko Imana yifuza aho gukiranuka uko unarebe. Isezerano ry'umucunguzi Yesu Kristo Imana yavuze ko imwe mu nshingano Aburahamu afite. Isi yose izahabwa umugisha binyuze muri we. Binyuze muri we. Kandi uwo mugisha wagombaga kunyura muri Kristo. Mu muryango w'Aburahamu bumvise bakakira barangiza bakamuhererekanya uko bazagenda babyara yego kugira ngo ibi bintu rero tubyumve tujye gusoma muri Maraki kuko ibi ni ibintu bikomeye nitubarangiza gusoma muri Maraki turasoma amagambo akomeye tugaragariza uko Satani yarasobanukiwe n'uyu mugambi kurenza uko abantu bawusobanukirwa bigatuma baremereye Satani kubakoresha bagafatanya naye mu kurwanya gukiranuka kw'Imana bibwire yuko bari mu mudendezo kandi wawundi w'ikinyoma. Maraki igice cya kabiri murongo wa 10:16. Mbese twese nidusangiye data. Imana yaturemye simwe. Niki gituma umuntu wese ariganya mwene se tukica isezerano rya basogokuruza. Yuda yarariganije kandi bakoze ibizira muri Isirayeli n'i Yerusalemu. Yuda yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda kuko yarongoye umukobwa w'Imana y'inyamahanga. Bugarukeho gato. Yuda yacumuye ku buturo bw'Uwiteka. Yuda niko dusomye yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda. Ubu buturo Pawulo yavuze ko ari imibiri yacu. Yego. Yangije umubiri we. Umubiri we. Turaza gusomera yuko ubusambanyi n'icyaha gikorerwa mu mubiri. Mu mubiri. Kandi Pawulo yandikira Abakorinto avuze ngo imibiri yacu niyo nsengero. Z'umwuka wera muri twe wavuye ku Mana. Rero nose abantu babivuga ngo Yuda yacumuye ku buturo bwera Uwiteka akunda kuko yarongoye umukobwa w'Imana z'inyamahanga. Yagiye mu busambanyi. Ukora bene ibyo. Aruhamagara cyangwa uwitaba Uwiteka azamuca mu mahema ya Yakobo amucane n'uturu Uwiteka nyiringaba amaturo uretse gatonde ari uwitaba aruhamagara cyangwa uwitaba hari abantu b'abagore biyambarisha ukuntu cyangwa bakagira imyifatire ireshya abagabo ibashukashuka ikababera ikigusha uwo mugore akamera nkaho uri guhamagara abari guhamagara n'ubundi ariko maze n'abamwitabye nabo ni ukuvuga ngo hari abagore bakoresha ubwenge bukeya kuko n'ubwenge buke pe kuko nakubaha Imana kuba kubirimo cyane ngo yambarire neza ngo akunda kugaragara neza akambara imyambaro igaragaza ibice by'umubiri we cyangwa iribuze kureba abantu abagabo bamureba akamurarikira akabangwa none se ngo ngiye ngo hari umuntu ngo nagiye gushotora cyangwa ariko akagira imyifatire ariko ibyo yakoze nihamagara nirarika n'ikimenyimenyi umugambi Imana ifite nuko abantu bambara bakikwiza none wagaragaje ingingo zimwe na zimwe yego ubizi neza yuko zikururira ry'amaso baratubwiye ngo rero ari uwo muntu ushuka abandi ariko nabo yashutse bakemera kuba muri icyo gishuko bakamwitaba batubwiye ngo iki Uwiteka azamuca mu mahema ya Yakobo amucare n'uturu Uwiteka nyiringabo amaturo komeza 13 kandi hariho n'ibindi mukora mutwikira igicaniro cy'Uwiteka amarira no kuboroga mugasuhuza imitima bigatuma atita ku maturo mutura ntayakire ngo anezerwe nyamara mukabaza muti impamvu ni iki impamvu ni uko Uwiteka yabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganije nubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano nyihangarira tugarukira hagato Imana igaragaje impamvu amaturo y'aba bantu iyanga suko Imana yanga amaturo ariko igaragaje impamvu iyanga mu 13 kandi hariho n'ibindi mukora mutwikira igicano cy'Uwiteka amarira no kuboroga mugasuhuza imitima bivuze ngo harimo abarimo mu bagize umuryango yego umwe arababaye cyane kubwo guhemukirwa na mugenzi we maze wa mugenzi akitwikira inshingano ziyobokamana akajya gutura ibitambo n'amaturo yajyanye n'umuryango mu rusengero kandi baremerewe n'igihe mu yabakoreye niyo mpamvu Yesu yavuze ngo niba ugiye gutura ituro ukayibukira mwene so mufitanye ikibazo ubanze ukemure icyo kibazo ufitanye na mwene so ubundi ugaruka utura ituro dufite abantu benshi bitwikira inshingano z'iby'idini
kandi mu miryango nko wabivuze abagabo barahemukira abagore abagore bahemukira abagabo hari umuntu umwe yigeze kumbwira ahantu amateraniro yigeze kuba umugabo ahamagara umwe mu bayobora amateraniro ati narakubwiye ngo umugabo wanjye ntuzajye umutumira muri ayo materaniro niba adashoboye kuzana umwuka mwiza mu rugo ye kujya kuyujyana ahandi ibyo bintu uvuze biteye ubwoba kuko buriya abantu badukurikiye babyumve nizema ubu n'urako dukora inshingo no yivuga butumwa harya abantu bagera ngo ibintu ni imikino umugore wanjye atabyemeye sinava mu rugo none se wabujye ibyo bintu kuko dufatanije uyu murimo kandi nkuko twabisomye imana intaka mu rugo mbere yuko intaka handi ni aho kugira ngo ubikore uhatiriza atabyemeye ukaba udafite ubwenge buza kumwumvisha impamvu y'ibyo bintu kugeza twirava ngo bagabo yego mukoresha ubwenge mugira ubwenge mujye mugira abagore banyu yego none ibyo bikakunanira kuza kubikora mu bwenge kandi utari uburyari utari uburiganya ubwenge ni ukubaha uwiteka yego mu yandi magambo bagabo mwubaha uwiteka yego uwiteka azemeza abagore banyu yego maze abatume mu nshingano asiga iwanyu mu rugo nta kibazo gihari ahubwo bari kugusengera kubera iki kintu ari ingenzi ko abantu bakimenya nuko buri umugore w'umubwiriza butumwa aba yaritanzeho igitambo ariko ayo magambo ariko nayo tuze kuyasomera abantu tuyasomera abantu nona cyane ayo magambo yadusomere kugira ngo bigaragare mu buryo bw'Imana ko ni ibintu bibiri tugiye gushyira ku munzani icyambere nta mugabo kwireguye mu kiri umugore cyangwa ngo umugore mu kiri umugabo ko dusonye muri Maraki yuko ngo bajye gutura amaturo uwiteka n'ibitambo hari imiborogo y'abantu batakira Imana kubera ngo ukene ngo gukorerwa mu ngo ariko ku rundi ruhande hari ikintu wari utubwiye abagore bavuga butumwa bakwiriye kwitangaho ibitambo bakumvikana n'abagabo babo mu gukora umurimo w'Imana kubera ko biri mu gice cya 19 umukozi nibyo agomba kuba yujuje baranditse ngo umugore ufite umugabo w'umubwiriza butumwa afite inshingano adakwiriye kandi adashobora gukerenza Imana izamubaza itarantu yamubikije n'icyo yayibyaje akwiriye gukorana umwete akiranuka kandi yunze ubumwe n'umugabo we mu gukiza imitima amen nakwiriye na rimwe gushyira imbere ibyifuzo bye n'ibyo ararikira cyangwa ngo agaragaze ko adashimishijwe n'umurimo umugabo we akora cyangwa atinde cyane ku rukumbuzi afite cyangwa kukumva atanezerewe yego yunze iki kintu ni ikintu cy'ingenzi cyane ni ikintu gikomeye kandi urumva ko Imana ifashe imuzo ifashe impande ebyiri kugira ngo igaragaze gukiranuka kwayo kutarimo inarijye niwe umugabo wawe agiye mu murimo ariko asanzwe yuzuza inshingano zikwiye mu rugo yarangiza kubera yuko yahamagariwe inshingano yo kubwiriza ubutumwa bwiza none akakubwira ati mugore ubu rero Imana ishimye yuko njye gukora umurimo wo kubwiriza ubutumwa bwiza ibunaka nawe usigaye mu rugo kugira ngo ucunge iby'umuryango nk'unyungirije ko umugore ni umufasha mugore nawe ukwiye kwitwaza amagambo twari tumaze kuvuga ngo ukoreshe inarijye ubwo ngo ariko njye numva ntaho wajya yego oya ibyo ntabwo Imana ibyemera itugaragarije ko uwo bagore bakwiriye kwitambaho ibyo bitambo ntibakurikize inarijye yabo cyangwa ibyo bifuza nibyo barakomeje ngo ayo marangamutima kamere yose umugore akwiye kuyarwanya akayatsinda ni intambara agomba kurwana mbega ukuntu byagenda uyu mugambi uhanganye n'amarangamutima n'ibineza neza bidushimisha bisanzwe ibyo binezeza kamere bikwiriye kuzibukiranwa umunezero kugira ngo abashe gukora imirimo myiza no gukiza imitima y'abantu abagore bababwiriza butumwa bakwiye kurangwa n'imibereho yo kwitanga n'amasengesho amen ariko bamwe muri bo bishimira idini itabasaba kwikorera umusaraba kandi itabasaba kwiyanga ndetse no kuruhuka ku ruhande rwabo aho kugira ngo bagarare gipfura bakomeye ngo bishinkirize ku Mana bityo ibahe imbaraga kandi ngo buri wese abashe gukora inshingano ze yihariye usanga igihe kinini baragiye bishinkiriza ku bandi akaba ariho bakesha imibereho y'iby'umwuka baramutse bishinkirije ku Mana gusa bakayiringira nk'uko umwana muto yiringira umubyeyi we kandi urukundo rwabo rugashinga imizi muri Yesu akaba ariho bavoma mu bugingo kuko ariwe muzabibu w'ukuri mbega ukuntu bakora ibintu byiza byinshi mbega ukuntu bafasha abandi mbega ukuntu bashyigikira abagabo babo kandi mbega ingororano bazahabwa ku iherezo Imana ishimwe cyane ayo magambo urumva ko ari amagambo meza dukomereze kome dusomere muri Maraki ngira ngo aya magambo dusomye asobanura neza twari tumaze gusoma muri Maraki yoboka mana Imana itemera kome dusomere umurongo wa 14 kandi aya magambo twari tunayasomye kugira ngo byumvikane neza no kugira ngo mugore niwe umugabo wibaze inshingano zawe mu rugo
nawe witsindishiriza inariye kandi nawe mugabo niba utubariza inshingano zawe uko bikuriye mu rugo wijya kubwiriza ubutumwa wijya kubwiriza ubutumwa ubahiriza inshingano mu rugo kandi buri hari n'ikindi kintu abantu bakwiye kumenya niba hari umurimo ukwiye kubahwa kuruta iyindi yose ni umurimo w'ivuga butumwa niwo murimo usumba indi mirimo yose muyikorerwa mwisi buri abantu bazi ngo umurimo w'agaciro kuruta indi nuko umuntu akora muri leta undi akabakora muri kampani runaka niyonze umurimo w'agaciro kuruta iyindi nuwe ni umurimo w'ukorera imana atubwiriza ubutumwa bwiza uyu murimo twahisemo niwo murimo urutiye kandi buri muntu wese uri kuri imana ari nziza ntawe yawuhejemo buri wese agiye imutereka mu mwanya agomba kugira icyo ukora cyane rwose kugira ngo atagire utekereza ngo hari abantu birobanuye maze biha umurimo kandi uwo murimo umuntu wese wahagurutse akawukora kiranutse imana ushyiraho ikimenyetso cy'uko ushyigi cyuko iwemera niyo mpamvu Dawidi yavuze ikintu gikomeye buri Dawidi nawe yari umubwiriza butumwa cyane Uwiteka ni mwungeri wanjye sinzagira gute sinzakira ntabwo uzabuzwa kujya mu murimo w'ivuga butumwa n'ubukene oya kubera ko isi n'ibiyuzuye nibyande nibyo wite Yesu yabwiye abigishwa be ngo iki yaravuga ati ntimugire imvumba mujyana cyangwa impamba cyangwa ikindi kintu cyose nyamara ku musozo wa mahera Paul yaravuga ati igihe nabatumaga hari ikintu mwabuze bate ntacyo twigeze tura ntakintu twigeze tura ubwo rero niyo nzima abaduteza amatwi gukiranuka mu muryango ubundi Imana nidutera gukunda no gukora ibyo yishimiye ukora inshingano ze akirano imbaraga ze zose akazishyira muri iri jambo kandi nubwo yaba afite uwo bashakanye utabyumva neza Imana ifite ubushobozi bwo guhindura uwo nguwo wigometse yego kuko twese twigometse ku Mana mu gihe cyashize ariko iraduhindura ariko aho kugira ngo ufite ikibazo atinde imbere y'Imana mu ijambo ryayo asenga kandi akora inshingano ze ahubwo akajya gukora inshingano ahandi akamera nka wa muntu wo mu gitabo cy'umugenzi warabagiranaga ari ahandi yagaruka akaza ahinduka umwijima yarangiza akavuga ngo yagiye mu murimo w'Imana ngo ngwahagarara Imana nawe ntabwo ibyo bintu byemewe komeza dusomere tugeze ku murongo wa kangahe 14 baranditse ngo nyamara mukabaza muti impamvu ni iki impamvu nuko Uwiteka yabaye umugabo wo guhamya ibyawe n'iby'umugore mu busore bwawe wariganije nubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse icyatumye aremye umwe ni iki nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana ugarukiyeho iri jambo Imana yavuze mu rugo rwa Aburahamu yongeye kurivuga ku mpamvu Imana yashyizeho umuryango n'uburyo yawushyizeho yego hari amagambo turi usubiye mu kanya buri Imana yashyizeho umuryango ishyiraho umuhango wo gushyingirwa ishyiraho n'ibyo ugomba kuba wujuje cyane rero Satani bagaragaza neza turaza kuza mu magambo ko Satani haranira gutuma ibintu Imana yashyizemo ngo biba biyobora umuryango bisenyuka Imana yashyizeho inshingano z'umugabo ngo w'umutware w'urugo abe n'umutambyi warwo ntabwo mu buturo bwera abantu bose bari abatambyi oya umutambyi igihe Imana yarobanuraga Aroni yamuhaye ibyo yambara yego yamubwiye ibyo arya n'ibyo azanywa yego yashyizeho n'uburyo azabibona cyane uyu munsi rero nivuga yuko hagurutse umurimo w'Imana ibyo bintu ntibyuzure ni ikimenyetso kidashidikanywa yuko izo nshingano utari wazitorerwa mu by'ukuri icya kabiri muri gahunda y'Imana y'umuryango kuko reka nsome intero rusomye uravuze ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse yari afite umwuka usagutse icyatumye aremye umwe ni iki nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana cyane umugabo umwe ashingiranwa n'umugore umwe bakabyara abana tutavuze umubare kuko iby'abana ni Imana ibigena ariko hitamo umugore umwe n'umugabo umwe n'amahitamo y'umuntu Imana niyo yagenye ko umuryango ugomba kuba kurutyo cyane nuramo gukoza ibindi bintu arabantu bajya bitwaza ngo ubuse ngo Aburahamu ngo yashatse ngo nahagari ngo Dawidi yari afite abagore benshi ngo Yakobo ngo yari afite abagore bangahe ariko ikintu nkundira Bibiliya ntiyaduhisha ayo mateka Aburahamu kubw'ubuntu bw'Imana kubwa Yesu yizeye azajya mu ijuru Yakobo na Dawidi kubwa Yesu bizeye bazajya mu ijuru ariko rero kuko Imana itabera nta munezero bigeze bagira mu ngo zabo ntago bari kugira igihe banyuranyije n'umugambi w'Imana bakoze ibya Imana bari hari Imana bababarira ariko nibigeze bagira umunezero mu ngo zabo burari ikintu niyo nzima buri umuntu ari imbere y'abantu akavuga ijambo ahubwo bahita bafata iryo jambo avuze bakarigumaho gusa ntibamenye ikindi yavuze nyuma ntuzi ko navuze ngo kugira umugore umwe n'umugabo umwe ni amahitamo ariko ni amahitamo ashingiye kuri Kristo uri mu mutima kuko niwe udutera guhitamo neza yego ubwo rero umuntu ashobora kutavuga ati tubwo rero niyo ari amahitamo tubwo njyewe nshobora no guhitamo babiri cyangwa batatu
Niba uhisemo babiri cyangwa batatu ni narigera yawe yahisemo kuko muri gahunda y'Imana twasomye ngo yaremye umwe nubwo yari ifite umwuka Imana ibishaka yego yashobora kurema Adamu umwe ikamuremera abagore benshi yego none uyu munsi hari abantu bigishoboka mana yitwa poligami eh ngo yuko ngo umugabo ngo ashobora gushaka abagore barenze umwe umugambi w'Imana ongera ubusomye baratubwiye ngo mbese ntiyaremye umwe naho yari afite umwuka usagutse icyatumye aremye umwe ni iki nuko ashaka urubyaro rwubaha Imana kurikira amagambo akurikira rero nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore mu busore bwe wabyumvise murinde imitima yanyu mhm utaza kuriganya umugore washatse bwa mbere ukiri umusore umugore washatse bwa umugore washatse bwa mbere niwe mugore wemerwa n'Imana niwe mugore wemerwa n'Imana ibindi byo kuvuga ngo yagize ibibazo ugashaka undi yego ibi bireba umuntu wese wamenye amahame yo gukiranuka ngiye kwabwira ikindi kintu ndibuze niba nkwatu mwize kwasomera isomo niba uri umusore ukaryamana n'umukobwa ukamwonona uramutse ukorera amahame yo gukiranuka ukihana nta wundi muntu wajya gukubagana ujya gusambana wakabaye utwaro none bandi babirenzaho umuntu agatera indi umukobwa bakabyarana umwana akamutaho akajya gushaka undi kandi yarangiza akajya gushaka undi akaba akora amahitamo meza yagize yego agahamagara abayobozi b'itorero yego ati ndabatijwe ni munshyingira undi asize wa undi ari umukobwa yarangiza akahita avuga ati birana nabikoze ntarizera none ubwo ngize kwizera ngiye guhitamo umukobwa ibyo bintu ni uburiganya bwa Satani kugira ngo asenye atume gukenuka kw'Imana kuko baratugira igitatu Imana ibigenza gutyo nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana bivuze ngo musore irinde mu busore bwawe yego kuko ni nugira nufata uwo mwanzuro kuko ni umwanzuro wawihitiye ugatoranya umukobwa ukaryamana nawe unyuranyije n'amahame yo gukiranuka yego warangira ukazitwaza hanyuma ngo narihana none ngiye gushaka undi yego wa undi agiye ari umukobwa yego ntabwo ijambo ry'Imana ribikwemera ariko kugira ngo batagira ngo namabwiriza dutanzira se tukabisoma njya mu gutegeka kwa kabiri cy'icya 22 none abantu baradutera amabuye ariko ibi ngibi ntabwo ari twe tubivuze n'ijambo ry'Imana kubera yuko buriya abantu bashaka gukurikira Imana mu marangamutima yego ntabwo bashaka amahame akiranuka ako ni kandi bagiye bagendera cyane umuntu akavuga ati ariko indongozi y'itorero ivuga gutya indongozi y'itorero si bibiliya kandi nta nubwo muze ko hari byanditse mu ndongozi y'itorero ariko umuntu akihutira kubwira ati ariko indongozi y'itorero si bibiliya impamvu ibyo bintu bivuze abantu bagomba kubyumva mu buremere nuko uyu munsi dufite amadini ugasanga yobowe n'abantu cyangwa abavuga butumwa nabo bafite indongozi zabo bagasanga nabo batarutse uyu munsi ngo dufite abantu bitwa ba bishop ngo ba pastor runaka ngo ba apotre bataye abagore abagore babo bambere bakabareka cyangwa bataye abagabo cyangwa babyaranye n'abakobwa bakabareka wenda yarabyaranye nawe akihana uwo mukobwa nawe yararongowe ahandi yego nta kundi yabigenza ikindi cya kabiri tutavuze abantu babyumve hari nizeye Imana buriya Satani yageje abantu habi mu minsi y'imeruka ugasanga umuntu yabyamanye n'abantu mu barutabarika cyangwa yabyaranye n'abakobwa ari umusore ageze kumwira ngo yagiye gushaka umugore yarabyaranye n'abakobwa barindwi batandukanye ntabwo tuvuze ngo ahita abajyana bose bagira umugore we ariko najya imbere y'Imana yihane ikindi ijambo ry'Imana itari tubwira abantu mwabyaranye niba warakoze icyo cyaha kuko igitambo cya Kristo kirahagije ku byaha byose umuntu yakoze yego uzabagiraho inshingano yo gutunga abana babo cyane rwose ntabwo uzabatererana nta rwitwazo uzagira nkuko washatse umugore wa nyuma yego none ngo abo bana ntabwo bakureba bari mu nshingano zawe kuko ni wowe se ijambo ry'Imana rivuga yuko umubyeyi ugomba kubanza guhangwa amaso ni se w'umwana abana bakomoka kuri se uzi ikindi kintu cyanejeje tutarasoma n'aya magambo abantu bakera rero ntarabantu babayeho cyane cyane nka Aburahamu ba Isaka ba Yakobo n'abandi babakurikiye ibyanditswe ku mapuro ibyanditswe bitarashyirwa ku mapuro nasinye kuri Yakobo ikintu cyantangaje na Dawidi kimwe mu bintu bakoreshaga bigisha abana babo ngo kwari ukubigishiriza ku byaha bakoze yego n'imbabazi Imana yabagiriye ariko guza abantu banahakana abana babyaye ukuntu bangana yarangiza agahita avuga ati sinzabivuga ntacyo ubwo ntubivuze ariko uwo mwana ni uwawe ahubwo niba wihanye kuko byanga bikunzora mu byaye
uwo mwana nuwawe umugore warabizi kuwa byaye hanze yego n'uwo mugore mwabyanye arabizi yego abo bantu warahemukiye uko ari babiri bazane mu mwuka mwiza ubabwire icyacyaye wakoze yego ubabwire ko cyaranye imana yakubabariye nawe wasaba imbabazi ariko wabwire uti uyu mwana n'igihe wamubyaye nta wundi sazagira yego nzamutunga mu byo kurya mwishyura ishuri yiga kandi usaba imana ubwenge kukuyobora mba ubwenge ngo usaba imana ubwenge kugira ngo imuyobore hari abantu babikora nawe ukabyana musenyeri urundi rugo yubatse cyane ko impamvu iki kintu ari ingenzi kugira tukibwira abantu iyo icyacyagaragaye yego nibwo cyaturirwa mu ruhame yego niba icyo kintu kitaragaragaye ni cyawe n'Imana ariko niba cyagaragaye yego ntabwo uzabikoresha kukirenza ikote ariko ndabizi niyo nzima ibi nabyo bigiye guteza akaga ko tuvuze ngo niba icyacyagaragaye yego nuko igihe cyacyitagaragaye wijya kubishyira mu wundi muntu utanabimenye utabizi utabimenye icyo kintu kitari mu mutima we ariko niba cyagaragaye cyagaragaye ku karu umugore mubane nabizi abatonye bizi ko wagiye kwa kanaka uwo mwabyaye nawe arabizi ari gusutura goringa n'umwana yego ntabwo ugomba kubyihunza niba uvuga ko wihanye ugomba kwatura icyo cyacyaho ukacyatura abantu bagikoreye ubwo n'umugore mwari mufite igisezerano wahemukiye n'uwo mwabyaranye niba umwana ari mukuru umwana we tumwihore ko byanga bikunze ntabwo abana baba bafite ibigero bitandukanye ntabwo twabishyiraho ihame ariko abo ngabo uwo mwabyaranye n'umugore wawe ugomba kubasaba imbabazi ku cyagara hano ubwo tuvuze ngo uwo mwana muzane mu rugo kuko umwana kubana na nyina nibyo bimworoye kuruta kubana na mukasa nta n'umwana wundi wamutandukanye na nyina ngo umugiriye neza ariko ni ukugira ngo amahame yo gukiranuka abanze yumvikane buriya abantu bagiye bumva tuvuga kwizera gusa we nako batekerezaho tuvuze kwizera gusa kwizera kugomba kunesha icyaha kwizera siko umwari wa mbere rwanditswe n'igice cya gatanu twasubiye kwizera kunesha icyaha kwizera kunesha icyaha kandi kwizera kwemera yuko ingaruka zose zizaba kuri Kristo wishyizeho ibyaha by'abantu yego ubwo rero niba uri umuntu wakiriye kwizera kuvugwa n'ijambo ry'Imana mu yandi magambo wakire gukiranuka guheshwa no kwizera yego ntabwo uzashyigikira icyaha unabitewe no gutinya ingaruka reka dusome amagambo twashaka gusomera abasore biha ibintu byo kugenda basambana n'abasore bapfa kuvuga ibintu ngo ariho ngo itegeko ry'Imana rivuga ngo ntugasambane ngo rireba abagabo bubatse reka dusome ayo magambo gutegeko cya 22 reka nanjye mpagere yego gutegeka kwa kabiri cya 22 icyo cya 22 ndahageze umurongo urasoma ku murongo wa 28 haranditswe ngo umugabo nasanga umwari utarasabwa akamufata akamukinda bakabafata nyihangane uretse gukomeza iri jambo avuga umugabo ni muri bibiri azindi ni bavuga emani yaba umusore cyangwa umugabo ntabwo bashaka kuvuga umugabo wubatse babyumve muri rusange ni igitsina gabo yego gukomeza umugabo nasanga umwari utarasabwa akamufata akamukinda bakabafata uwo mugabo wamukinze ahise uwo mukobwa ashakere z'ifeza 50 ngo ni inkwano yego uwo mukobwa azaba umugore we kuko yamwononnye ntazamwirukana iminsi yose akiriho mu by'ukuri urabona yuko iri hame nibyo twavugaga mu kanya ntabwo ndibongera kubisubiramo mu misoro myinshi twari twabivuze kugira ngo twereke ahantu bishingiye muri gahunda y'Imana ntiyifuzaga yuko umuntu aryamana n'abantu barenze umwe yego niba binabaye ukagwa muri icyo cyaha uramutwara umugire umugore wawe mu bana b'umugore wawe ntuzamwirukane niko gahunda y'Imana yabaga imeze yego kandi twabonye impamvu Imana yabigenje gutyo ni magambo ngiye gusoma icyatumye Imana ibigenza gutyo ni ukubera iki twabisungiye yabwiraga Aburahamu tubisoma no muri Maraki ngo ni ukubera ko Imana ishaka urubyaro rwubaha Imana mu yandi magambo irifuza ko mu muryango haba gukiranuka kw'Imana irifuza ko Kristo atura mu mitima y'abagize umuryango yego noneho tugiye kureba ikintu gikomeye igihe Satani ashaka kuvana ishusho y'Imana mu bantu anyura hehe tugiye kuhareba kuko yibuke yuko Pawulo yandikira Abakolosayi igice cya mbere umurongo 14:15 ishusho y'Imana ni Kristo buriya bavuga ngo igihe Adamu na Eva bakoraga icyaha ngo batakaje ishusho y'Imana ntabwo ari isura batakaje ni Kristo wari utuye mu bugingo bwabo tugiye gusoma amagambo araboneka mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo kuko tumaze kubisoma muri Bibiliya turebe ukuntu Satani abikora n'abantu bakamwemerera kuba mvuze ngo abantu bakamwemerera Kristo atura mu mutima kubw'amahitamo na Satani adutandukanya n'Imana kubw'amahitamo twe dukora utarasoma aya magambo rero yego abantu benshi bafata umwanzuro nk'uko bagiye mu rusengero mu inama y'itorero igaterana bagafata umwanzuro wo kubatizwa baneza bakagira ngo bikuye icyo kintu oya birababaje
nagiye mbona ingo ugasanga umuntu ngo ataye umugore ngo nuko batasezeranye babyaranye abana babiri babyaranye umwana umwe akanamuto babanaga akiyoberanya akiyoberanya akagenda akabatizwa ejo yarakundanye n'undi mukobwa akagenda ngo bakabashyingira agata wa wundi nigiye bigaragaye batarashyingirwa ndee nko ku rusengero abayobozi bitoro bakagerageza kubibindikiranya ngo nukora ko ngo umuntu aje gushyingirwa ku rusengero ariko Imana irakiranuka kandi Imana ntago irobanura ku butoni bivuze ngo itorori yobowe n'umuntu umeze gutyo ntabwo iryo torero yowe yari itorero rya Kristo oya aho ari hagarariye kandi hagarariye Satani muri iryo torero kubera ko ibintu bimeze gutyo ntago ushobora gutuma gukiranuka kw'Imana gukwira mu isi ntibishoboka ntago ushobora gutuma gukiranuka kw'Imana kumenyekana kubera ko batubwiye gahunda y'Imana mu muryango we wo kugira ngo gukiranuka kubeho habone ku rubyaro rwubaha Imana yego nuko umugabo umwe agomba gushakana n'umugore umwe yego nikimenyimenye mu bantu bitwaza ngo bashaka gushaka abagore benshi nka ba Yakobo imvuruzo abaga mu bana ba Yakobo ntuzizi nyinshi cyane Yakobo afite abagore bane yego imvuruzo abaye kwa Dawidi no kwa Aburahamu ntuzizi nyinshi cyane ubusaru umuntu wakwifuza biriya bintu ubundi uyu munsi uramutse ubyifuje wabuhakanye gukiranuka kw'Imana wabuhakanye gukiranuka umugambi Imana yari ifite ni umugambi w'umugabo umwe n'umugore umwe kandi kugira ngo Imana ikureho icyaha cy'ubusambanyi mu mbabazi zayo umusore wasambanye n'umukobwa yego yasabwaga guhita ariko hano bakoreshejemo ijambo rikomeye twongere turisome teka kwa kabiri cyo cya 22 murongo wa 28 yego kuko icyo kintu nacyo tugombe tukimenye ubundi umugambi w'Imana banditse ngo umugabo nasanga umwari utarasabwa akagira gute akamufata akamukinda bakagira gute bakamenyekana bikamenyekana buriya abantu bagira ngo imikorere y'Imana irahinduka iyi cyaha kitamenyekanye yego ni Imana nibireba niyo mwaturira icyo cyaha ariko byamenyekanye babafashe cyangwa umuntu yateye inda bimenyekana ko ari kanaka we yimuteye cyangwa yateye inda byamenyekanye ubwo rero kuvuga ngo uretse uwo nguwo ngo noneho ngo ugiye gushaka ngo isugi bazajya gupima ku ivuriro runaka ngo bemeze yuko itabyaye cyangwa idatwite yego nyamara ufite itwite hanze yego ibyo bintu ntabwo ijambo ry'Imana ribyemera ntabwo ribyemera ubwo rero iri jambo ryari ingenzi kugira abantu baryumve aretse ngo umugabo nasanga umwari utarasabwa akamufata akamukinda bakabafata bakabafata bikamenyekana byamenyekanye ubwo bakabafata twemeye no gushyiramo irindi jambo buri akamutera inda kuko inda nayo ituma ibitumye bafasha inda ntabwo iba mu bitekerezo cyangwa ngo ube mu bwihere bafasha inda yo ntakundi wabigenza harimo n'abashobora kuvuga ati ntabwo nafashwe nibyo koko ntabwo wafashwe umutima nama wawe niwo ubizi niba ubona ibintu wakoze bidakwiriye aturira Imana icyo cyaha yego batagira ngo dushyizeho umurongo mushyashya ngo tuvuge ngo nuko rero ngo wasamaye n'uwo muntu mu bugoryi bwose mwakoze nimuhite mujyana mu bandi oya bakabafata ijambo ry'Imana yavuze ngo bakabafata biramenyekanye niyo mpamvu iki kintu cyuko kandi ntabwo nuri umutware udatanze inkwano oya ugomba gutanga inkwano ni itegeko kandi ukamujyana kuko bagize gute babafata muri Israel rero ikintu kikomeye cyane cyabagaho kuntu icyaba kitakinishwaga bashobora gutabafata ntuna mugira umugore akanagera nta natwite yego ariko iyo umukobwa ashaka gatari isugi byashyingiwe bamuteraga amabuye agapfa bamusoraga mu no mukinyarwanda kandi byabagamo ubwo rero baramukirwa baramusenda dusomye amagambo ko yanditse dusomye amagambo ko yanditse nta kindi twongeyeho nta nicyo dukuye muyoborwe n'Imana ni jambo ryayo reka dusome aya magambo none abantu kugira ngo ibi bintu kuko turiho mu gihe turi kureba gukiranuka mu muryango buri gukiranuka mu muryango kandi turiho mu gihe Imana yifuza ko gukiranuka kwacu kugomba kurabagirana nk'umucyo ugomba kurasira amahanga yose mu yandi magambo biturutse kuri twe no mu miryango yacu reka murebe rero igitego Satani yaje kugaba kugira ngo Satani yangize ya wa mugambi w'Imana wo gutuma gukiranuka kugaragara mu muryango kandi ngo gukwire mu isi yose yego kuko impamvu kugomba kwira mu isi yose nuko iyo abana bafata imico bakuye mu muryango yego gukiranuka kugomba gukwira mu miryango yose bikomotse mu miryango yacu yego niba umusore wawe yubaha Imana akazashakana n'umukobwa wibunaka wubaha Imana bazabyara abana nubwo ntabwo bivuze ko babyara abana bubaha Imana ahubwo bazabyara abana babigishe kubaha Imana niko bavuze kwa Aburahamu
gutoza abana kwigisha kubaha imana bae bahaye imana umwanya wo gukora mu mitima yabo bana yego nabo bagende bagira urubyaro rwubaha imana uko niko byagendekeye mu muryango wa se cyane uko byagenze tiye gusoma amagambo aboneka mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo mucisho cya 55 reka ariho dusoma nubwo ari amagambo turi busome cya 55 mu gitabo cy'urugo rwa Gikristo muri kino mfite cyasohoye n'itonde kuri page 319 igihe cya 55 kitwa amahame y'imyitwarire mbonera Satani ashaka guhindanya gahunda yo gushyingiranwa niko umutwa amagambo uvuga yego haravuga ngo wari umugambi wa Satani yari yarize neza wo guhindanya umuhango wo gushyingiranwa agaca intege ibisabwa muri wo yego kandi akagabanya ukwera kwawo agaca intege ibisabwa muri wo urumva ukuntu Satani ari umugome umuntu agatakubwira ati ni uburenganzira bw'abana mubareke bakundane n'uwo bashaka baryamane n'uwo bashaka ubu burenganzira ntabwo Imana yigeze butanga ku burenganzira ntabwo bukomoka ku Mana kandi iyo mico abantu benshi barayifashe ndetse cyane cyane mu bihugu by'i Burayi no muri Amerika yego bavuga yuko nk'umwana afite uburenganzira bwo kuryamana n'uwo ashaka mu gihe ashatse gihe ntiwambwiye ngo ku myaka 15 i Burayi abana babemera gukoresha udukingirizo no kunywa ibinini ngo byo kuringaniza urubyaro no kubakuriramo inda ngo ni uburenganzira bwabo ubwo ni uburenganzira bwa Satani n'ubwa Satani kandi n'ikimenyimenyi biza ari ikintu rero burankundira Imana ubona ko aya magambo twayigisha abantu bakayahakana ngo ni ibintu bitagezweho ngo ni uburenganzira umuntu wese abagaratiya gatandatu Imana ntinegurizwa izuba icyo umuntu abiba nicyo azasarura ntushobora kubiba bene ibyo bintu byo mwisi ngo ni umudendezo n'uburenganzira bw'abantu ngo uzagira umuryango unezerewe ntibibaho ntabwo bibaho ntibishoboka ni nayo mpamvu buriya za divorce zabaye nyinshi utandukana mu miryango hari imiryango myinshi usanga gutandukana barabifashe nk'ibintu byoroshye niba gushyingirwa warabigize imikino no gutandukana bizaba no gutandukana bizaba imikino cyane ingaruka zo gutandukana zo si imikino ntabwo ni ingaruka zo gutandukana si imikino ikindi cya kabiri bari abantu batazi n'abasayikolojisti abantu biga imitekerereze y'abantu barabizi umuntu ukunda kwivuruguta mu busambanyi uryamana kanaka akaryamana kanaka akaryamana kanaka atakaza umurongo mu mitekerereze kandi ucyuye wasenzwe abasambanyi abasambanyi ubu hari ibintu abantu bibeshya kubera yuko umuntu ngo barangije gutandukana ngo yararindiye ngo divorce yabonetse bone divorce yabonetse agiye kumurongora ucyuye wasenzwe abasambanyi Yesu yavuze ikintu gikomeye niba umuntu atandukanye bidatewe n'ubusambanyi yego undi akamucyura ntuna wabasambanyi kubera ko muri abo bantu bombi haruwatse divorce kubera ikibazo undi yateje yego bivuze ngo uwateje ikibazo ntiyemereye kongera gushaka cyane kubera ko nashaka azabasambanyi yego umushatse nawe azabasambanyi basore namwe nkumi mujye mwitondera mubanze kumenya neza amakuru yabo mugiye kurambagiza kugira ngo amahame yo gukiranuka Imana yavuze mu ijambo ryayo akwire hose yakwire hose umva aya magambo rero baravuze ngo ni umugambi wa Satani wo guhinda umuhango wo gushyingirwa agaca intege ibisabwa muri wo kandi akagabanya ukwera kwawo nta bundi buryo yari yizeye yajyaga gukoresha ngo yangize ishusho y'Imana mu muntu kandi ngo akingurira urugi ibyago n'ingeso mbi biravuze ngo Satani kugira ngo yangize ishusho y'Imana mu muntu kugira ngo akingure urugi rw'ibyago n'ingeso mbi yanyuze mu kwangiza umuhango wo gushyingirwa yego urumva iki kintu kandi koko ingeso mbi n'ibyago bihera mu buryo abantu bitwara muri gahunda Imana yashyizeho rega umuhango wo gushyingirwa ni umuhango ukomeye cyane kubera ko ni umuhango ugaragaza Kristo n'itorero yego igihe rero Imana ikoze ikintu nk'icyo maze abandi bakagihindanya bari gusenya inama y'agakiza noneho ubu ngubu n'ibyadutse ubu ngubu twa turi kuvuga ibyoroheje ubu byateye n'ibyo uko ngo umugabo n'umugabo ngo ari uburenganzira bwabo gushyingira ariko ibyo bintu byo reka tugire icyo tubisomera abantu yego kubera yuko ibintu bitu uburenganzira yego hari ibyitwa uburenganzira hari n'ibintu bitari uburenganzira ahubwo ibyaha byarangije gufungura umutima kugeza ubwo ibibi byose byinjira umuntu akagera ubwo ibibi ntacyo bitwaye kugeza ubwo ubundi abayobozi b'ibihugu mu Baroma 13 havuga yuko umuyobozi abayobozi b'igihugu cyangwa abacamanza n'abashinzwe umutekano meza abayobozi b'igihugu ni abakozi b'Imana bo guhana abakora nabi ariko uyu munsi ku isi yose tuhabona abayobozi bemereye ibyaha gutera imbere ariko biratangaje kubona umuntu avuga yuko gusambana ari bibi ariko ubutinganyi atari bubi
hi maze no ahubwo bigeze no ku rwego rw'ibyitwa pedophile hi abantu bagatinga abana bato bagatinga abana bato ibyo bintu bikamera ngaho nabyo ari ibintu biri ku rwego rwumvikana ariko ari kintu uvuze gikomeye ku ngingo y'ubutinganyi reka dusomere abantu cyo bibiri yivugaho yego reka dusoma tugira amasomo ya bibiliya dusoma atugaragariza uburyo ibyo bintu imana ibyangurunuka nubwo hari abantu babihaye rugari yego dusomere mu gwa mbere Paul yandikiye abakorinto cya gatandatu ku murongo wa 9 nimuzi uko akiranirwa batazaraga ubwami bw'imana ntimwishuke yego ari akabago abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanye cyangwa ibitingwa ni iki ni umugabo utinga undi mugabo cyangwa umugore n'undi mugore cyangwa abagabo bendana ubwo none ibi bitingwa bivuze none ni umugore wenda utingana nande n'undi mugore nako muri bucyonyi muri KJV babihinduye ibitingwa bavuze umugore utingana n'undi mugore ubwo ibitingwa hano hepfo hese basobanura n'umugabo utingana n'undi mugabo yego ubwo nabatinganye muri rusange nabatinganye muri make cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi bene aho ntibazaraga ubwami bw'Imana akadomo ntihagire umuntu wishuka rero none aho bavuga ngo ariko mwigisha ngo izere gusa aho ntimuvuga imirimo nta mutinganyi uzinjira mu bwami bw'Imana nta mutinganyi uzajyayo nta n'utunzwe n'amafaranga y'ubutinganyi uzinjira hari n'abayobozi mu by'idini nabandi bayobozi mwisi cyangwa nabandi bantu bavanga ibintu ngo ntibazabivugaho ngo batazabima viza yo kujya muri Amerika ngo batazabahagarikira muri Amerika se ni mwijuru muri Amerika se ni mwijuru kandi uramutse utagiye muri Amerika ubundi niki kikubwira abari muri Amerika se bose bemera ubutinganyi buriya hari ubwoba abantu bagira bakagaragaza yuko batizera Imana Imana itegeka ijuru n'isi itegeka ijuru n'isi niba aho hantu ugomba kujya kubw'umugambi w'Imana atari kubw'inari uzajyayo uko byagenda kose ikindi kintu bagomba kumenya waruvuze cyane bavanga ngo twigisha ngo ngwizerizere gusa mu cyo gishize twize gukerwa ku Imana gukora mu gukerwa ku Imana yishimira ijambo ry'Imana yatugejeje ko ari Kristo kandi iyo Kristo atuye mu mutima uwo muntu Kristo akorera muri we ibihwanye n'imibereho Kristo yabagaho kuko Kristo Imana yashyize imirimo mu isi yego muri imirimo irahari yego kugira ngo twebwe tugire gute tuyigenderemo nitwarabisomye Imana yitegura imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo wo Kristo tuye mu mutima we rero byanze yuko nzagendera muri iyo mirimo azagendera muri iyo mirimo dusome n'irindi somo urwandiko Paul yandikiye Abaroma igice cya mbere murongo wa 26 ugeze ku 26 27 gusa haranditse ngo nicyo cyatumye Imana ibarekera kurarikira ibyonona ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe kandi n'abagabo nuko bareka kugirira abagore iby'imibiri yabo yaremewe bashyushywa no kurarikirana abagabo bagirana n'abandi bagabo ibiteye isoni bituma imibiri yabo mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo ibi bivamo n'indwara mbi cyane Imana y'urukundo rero ntabwo yakwemerera ibintu nk'ibi ngibi byangiza abantu reka dukomeze dusome aya magambo ko iminota iri no kutujyana twerekera ku musozo yego twasomye amagambo akomeye atubwira ukuntu Satani agamije kuvana ishusho y'Imana mu bantu no kubazanira ibyo gukingura ubugi ibyago n'ingeso mbi yanyuriye mu kwangiza umuhango wo gushyingirwa tugiye kureba ukuntu Satani mu gihe gisoza amateka y'isi ibyo bintu ariko azabigenza n'ubundi reka nsome nihuse Satani azi neza ibyo agomba kurwanya mu mutima w'umuntu kubera ko yashyize yabyize abishishikariye mu gihe cy'imyaka ibihumbi byinshi azi impande runaka zo mu mico yigarurira mu buryo bworoshye kandi mu bisekuruza byinshi byagiye bikurikirana yagiye agerageza kugusha abagabo bakomeye n'ibikomangoma mu Isirayeli akoresheje ibigeragezo nk'ibyageze ku ntego yabyo ibari Pewori igihe basambanaga n'abagore b'abanyamahanga kazi bikababuza kwambuka ngo bajye Kanani mu bihe byagiye bikurikirana habayeho abantu badafite imico ishikamye bagiye banyerera ku bitare byo kunezeza irari icyaha gikomeye cyatumye ibihano by'Imana bisukwa ku Bisirayeli cyabaye icyaha cyo gutwarwa n'iruba guhangara kw'abagore bari bagendereye kugusha abantu mu mutego ntikwarangiriye ibari Pewori nubwo bakoraga ibyaha mu Bisirayeli bahanwaga ako kanya icyo cyaha cyabaga gihaniwe nticyaburaga gusubirwamo kenshi Satani yakoraga uko ashoboye kose ngo arimbure ubwoko bwa Isirayeli ubusambanyi bwakozwe n'abaheburayo bwashoje kuri bo icy'intambara zose barwanye n'amahanga menshi zitagezeho ndetse n'iby'imivumo ya Baramu itashoboraga gukora batandukanijwe n'Imana yabo bakuweho uburinzi bwari bubakingiye Imana yahindutse umwanzi wabo abenshi mu bikomangoma na rubanda
bahamwaga n'icyaha cy'ubusambanyi ku buryo cyaje guhinduka icyaha cy'ishyanga ryose bityo Imana irakarira iterano ryose ry'Abisirayeli. Batubwiye ko iki cyaha cyatangijwe n'abayobozi. Yego. Reka dusomere amagambo agaragaza muri iyi minsi uko bigomba kuba bimeze. Handitswe ngo kuri ya paji 310 n'ubundi mu cyo cya 55 mu gitabo cy'urwo rwa Gikristo. Handitswe ngo hafi y'umusozo w'amateka y'iyi si. Ubwo ni mu kintu gihe cyane. Iki gihe turimo. Satani azakorana imbaraga ze zose mu buryo n'ibishuko bihwanye rwose nuko yashutse Isiraeli ya kera mbere y'uko Abisiraeli binjira mu gihugu cy'isezerano. Azajya atega imitego bavuga ko bakurikiza amategeko y'Imana kandi bari hafi rwose kugera ku ngabano z'i Kanani yo mu ijuru. Azakoresha imbaraga ze zose kugira ngo agushe abantu mu mutego kandi ategera bavuga ko ari ubwoko bw'Imana aho bugaragaza intege nke. Abantu batarazana irari ryabo ngo ritegekwe n'imbaraga zirisumbije ububasha zo mu bugingo bwabo, babandi bemera intekerezo zabo kwishora mu nzira yo kunezeza kamere y'irari ribi, bene abo Satani yamaramaje kubarimbura akoresheje ibishuko bye, ariko kwandurisha ubugingo bwabo gutegekwa n'iruba ry'imibiri yabo. Ntabwo agambiriye kubatera ibyasha bitagaragara cyangwa by'agaciro gake, ahubwo akoresha imitego ye binyuze mu bantu abona ko bashobora kumubera abakozi bo koshya abandi mu gukora iby'amategeko y'Imana aciraho iteka, bumva bafite umudendezo. Ariko tube duhagazaho. Numvise ibintu abantu basigaye bavuga ngo abantu ngo bavutse ari abatinganyi. Imana ijya kurema. Yego. Yaremye umugabo n'umugore. Yaremye umugabo n'umugore. None se abavuga yuko bavutse ari abatinganyi. Ati gihe ariko ati buriya navutse ngiyewe nikundira abandi bahungu, umuhungu kobwa ati nkunda abandi bakobwa. Ariko ngiye kubwira niba byarakomotse. Satani n'umuriganya. Ejo bundi hari ahantu mperutse gusoma. Ariko n'abandi babyumvise mu byegeranyo ndabizi. Ibintu byo kutirinda no kurya ibyo kurya Imana itemera biri mu bintu bituma imikorere y'imibiri y'abantu ihinduka, bagakora ibintu mu by'ukuri batakaye bakora iyo baza kuba birinda. Reka nk'urugero, abantu borora amafi mu byuzi. Hari ubushakashatsi bwakozwe abantu bagenda kuri interineti barabubona, ni ibintu byavuba cyane. Kubera korora amafi menshi mu byuzi bicucikiranye kandi bakabigaburira ibyo kurya bitari karemano, ahubwo byakorewe mu nganda, baje gukora ubushakashatsi kuri ayo mafi basanga ibyo byo kurya ayo mafi arya bihindura imikorere y'imibiri y'ayo mafi. Ugasanga ifi yari igitsina gabo yarahindutse, yo ntabwo rwango yiyumvamo, irahinduka igahinduka ingore, iyari ingore igahinduka ingabo. Bagaragaza ko umuntu wabigaragaje umushakashatsi yavuga ko akeka ko barya bene ayo mafi bishobora kuba bibongerera ibyifuzo byo guhengamira ku butinganyi, kubera ko bafashe bariya amafi arimo bene iyo misemburo ihindura imikorere y'imibiri yabo, kandi ibyo bintu yasimbishidikanye. Buriya urakoze cyane ku bw'icyo kintu. Ndagira ngo abantu babanze bamenye ko umubiri wawe, Yesu yavuze ikintu gikomeye ngo ijisho ryawe nirigiragwe niri kugusha icyaba cyiza nuko wajya mu ijuru ufite iki ijisho rimwe. Niba uri umugabo, niba uri igitsina gabo, uri igitsina gabo, ibyo byiyumviro bikomoka kuri Satani, kuko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushuka. Ikindi cya kabiri ngira ngo mbabwire, twagize no mu gishuro byo kwinda ko tuzakomeza tunabyiga, ibyo umuntu arya n'ibyo anywa nabyo bigira uruhare mu myitwarire, bigira uruhare mu myitwarire n'imico agira. Yego. Abantu babyirinde. Reka dukomeze twerekera ku musozo. Baratubwiye ngo kandi abantu bari mu myanya y'ubuyobozi bigisha iby'amategeko y'Imana asaba abantu akanwa kabo kuzuye ingingo zishyigikira amategeko y'Imana, bene abo nibo Satani yibasira. Ibintu tubyumve neza. Abo nibo yoherereza ingabo ze z'ikuzimu, ndetse n'abakozi bamukorera maze akabatsinda yuririye aho bafite intege nke mu mico yabo, kuko azi kuwisha itegeko ry'Imana nubwo ryaba rimwe aba yishe yose. Nakuze ko abantu bumvise ngo ikuzimu tutatekereza ko ari nk'ano munsi y'ubutaka. Ingabo z'ikuzimu yohereza ntabwo ziva mu butaka, hano ku isi. Hano ku isi, isi y'abanyabyaha yitwa ikuzimu. Kugira ngo nabimenye neza, mu byahishwe igice cya 20, Satani acibwa mu ijuru, yajugunywe mu isi. Kandi isi yajugunywemo byanzwe bivuga ngo yajugunywe ikuzimu. Ubu abantu bazi ngo Satani ari ikuzimu, kuri wacukura munsi y'ubutaka ukamwohereza nka metero nka 100 ngayo ukabonamo Satani. Harimo ngo abajya ngo munsi y'ubutaka ngo bagiye nyanja. Uko niko Satani yigarurira umuntu wese uko yakabaye, ni uko ubwenge, ubugingo, umubiri n'umutima nama bigashorwa mu irimbukiro. Iyo uwo muntu asanzwe ari intumwa yo gukiranuka kandi akaba yarigeze kwakira umucyo ukomeye, cyangwa se iyo
Uwiteka yigeze kumukoresha nk'umukozi we wihariye mu murimo wo kwamamaza ukuri mbere gukuruza Satani abageze ku nsinzi ikomeye yabashe kumugusha mbere gukuruza Satani yishima bitavugwa mbere gukuna Imana isuzugurwa netwe ishushwe iteye ubwoba yuko isi meze muri iki gihe gutegekwa niruba biraganje ahantu hose ubusambanye n'icyo cyakihariye kiranga iki gihe turimo. Nta kindi gihe iyi ngeso mbi yigeze yubura umutwe wayo wihandagaza nko muri iki gihe tugezemo. Abantu bameze nk'abaguye ikinya kandi abakunda ubutungane no kugwa neza nyakuri bari hafi gucibwa intege rwose no kwihandagaza kw'iki cyaha. Imbaraga zacyo nuko cyabaye igikwira gukiranirwa kuganje ni kugarukira gusa mu batizera n'abakobanye. Ibyo siko byakagombye kumera ariko niko biri. Abagabo n'abagore benshi bavuga ko ari abayoboke b'idini ya Kristo bahamwa n'iki cyaha cy'ubusambanyi. Ngikubwira ikintu gitangaje nizima uzi ubusambanyi w'amakorari saba rewe cyane, uzi ubusambanyi w'amapastor saba shumba b'umukumbi cyane, uzi ababwiriza bahamwa n'iki cyaha cy'ubusambanyi agakora amavuna ahantu akava ateye umwana w'umukobwa inda cyangwa umugore w'abandi inda cyane. Reka nguhe urugero rw'ikintu kintu bambwiye cy'inzaduka. Hari bihugu tujya tujyamo ariko icyo cyo nakinyuzemo abo ndagikora amateraniro ariko umuntu igihe kimwe ari kuntumirayo kuko ni haba ambwira ikintu gitangaje. Ni ibihugu biba mu busambanyi arambwira ngo ku buryo niyo umuntu ari gukora amavuna mu muco wabo iyo pastor ari gukora ivuna iyo umuvuga butumwa ari gukora ivuna urabona niba ari gutegura amavuna bategura ibintu bizakoreshwa mu ivuna ibyo umubwiriza azakenera ibyo public abizera bazaza bazakenera gutyo. Kimwe kimwe bintu bari ku murongo w'ibyigwa bamushyiriraho n'umugore cyangwa umukobwa ngo uzajya musasira ko babyita ariko uwo mukobwa cyangwa uwo mugore yambwiye amagambo yeruye icyo abagomba kumara abagomba kuzajya ararana n'uwo mupastora cyangwa uwo mubwiriza muri icyo gihe cyo azamara ari mu materaniro. Ariko ibyo bintu ko biteye ubwoba se ibyo bintu bitekereza kuri kwigisha gukiranuka kw'Imana ubwo se gukira uwo muntu yigisha iki nangiye byanteye ubwoba nicyo kirumba nibaza. Ubusa ahubwo abantu twabayobora ahantu nk'aho ngaho ngo bigende bite baratubwiye mu kindi cyo cyaha cyihariye cy'umwihariko kiranga iki gihe niyo nzi gukiranuka kw'Imana nta kabuza kuzaboneka mu mitima y'abashaka Imana kandi ikintu abantu turi kuramo kibikije tugana no ku musozo Imana tugaragaje umugambi wayo kugira ngo gukiranuka kwayo gukwire mu bantu kuko ishaka urubyaro rwubaha Imana. Niyo mpamvu isezerano ry'umuryango imiterere yuko Imana ishaka umuryango ugomba kuba umeze bigomba kurindwa ku kiguzi icyo ari cyo cyose. Kandi niba dushaka kuyoboka Imana rishinze imizi buri muntu wese nahinduka umubwiriza butumwa mu muryango we. None nizema dusoza kubizi neza yuko inshingano yacu ari kubwiriza abantu ubutumwa bwiza n'ubutumwa bw'ibyiringiro ko atari kubabwira ko bicitse ko ari ukurimbuka. Imana ivuga ikiri muri Yeremiya 3:13 icyo nshaka kimwe ni ukwemera ibyaha byawe. Hari abantu badukurikiye n'abazakurikiye icyigisho bishe amasezerano y'abashakanye baguye mu cyaha. Tubabwira iki? Kubabwira yuko Imana ni inyembabazi. Ibi byose tuba tubivugiye ko ijambo ry'Imana rihamye ko ibyo bintu bigomba gushyirwa ku mugaragaro. Ariko ibintu bishyizwe ku mugaragaro ni ukugira ngo Imana ikize umuntu icyaha ariko yanamenye ko agifite. Imukize indwara. Imukize indwara yamumenyesheje ko iyo ndwara yifite. Kandi idusaba kugira ngo abayihagarare muri iki gihe twirinde tube maso twirinde uko tugenda yego kuri buri kintu cyose twihesha agaciro maze duhagarare Imana mu murimo uheruka. Niba waraguye mu cyaha cy'ubusambanyi ntabwo ibyigisho bibereho kuguciraho iteka ni ukukurarika no kugira ngo umenye neza yuko umugambi Imana ifite. Iyo Yesu yakizaga umuntu icyaha yambwiye ngo genda ntukongere gukora icyaha rwose wige gukinira ku kibuga cya Satani. Imana ifite umugambi wo kudukiza twese kandi twese twakoze ibyaha twashyikira ubwiza bw'Imana. Ubuntu bw'Imana yabuduhereye ubusa ibigirishije urukundo rwayo yanyuje mu mwana wayo. Nawe rero umwana wayo araguhamagara kubera ko dufite n'igihe muri bibiri impamvu abantu badakwiriye kwiheba ahubwo bakwiriye kumva banezerewe ko Imana ikubararika kugira ngo ibavane mu bubata bw'icyaha. Mariya ntiyari indaya mbese Yesu yaramukijije biremera cyane. Yesu wakijije Mariya agakiza Rahabu agakiza Yuda wasambanye n'umukazana we. Yakiza buri muntu wese aramutse mu mudendezo we yemereye Imana icyaha cye agakiza Rubeni uri uburiri bwawe gase
agasambana na mukasa ariko urumva ko Imana ari nziza cyane bivuze ngo nta rwego rwose umuntu yaba yarakoze imica Imana itabasha kumukiza we nta buremere icyaha gifite busumba imbabazi za Kristo ariko rero hari ibintu keze kwera mu kivu gishize tugira abantu inama Imana iguhaye umucyo yikubwije ijambo ryayo ibiguhaye ni imbaraga zo kugira ngo izuru ijambo rikore muri wowe cyane rwose ugomba gukora nk'umuntu uhawe izo mbaraga cyane reka mbaburiye mpamvu wowe ugomba gukora nk'umuntu uhawe izo mbaraga niba uzi ko ufite intege nke ku bagore n'abakobwa cyangwa n'abasore yego Imana ikaba yaguhishuye icyo kiri ikaba yakubwiye iryo jambo nk'uko Yesu yabwiye yabwiye Mariya ngo gira ntuzongere gukora icyaha ukundi wijya gukina ku kibuga cya Satani mu kanya rumaze kubivuga cyane hari umubwiriza wigeze kubaho atera umukobwa niba ari umukobwa niba ari umugore inda ubwuzo ukuntu byagenze yahoraga kururukana nawe ngongo yamukurikiye ngo yagiye kubwiriza ngongo akaba no kwitorera akirwa amuzenguka ahantu hose ngo bari mu mavuna bisoza muteye inda niyo nzima umuntu wese ukinira ku kibuga cya Satani imbaraga ikingira umuntu ibishuko ni ukumvira amategeko y'Imana n'Imana yakumenyesheje ko ikintu ari kibi ukakimenya iguhesheje n'imbaraga zo kugihunga bityo ukongera kukishoramo ku bushake bwawe ngo ufite imbaraga zo kukina amahitamo yawe yego wanze uburinzi Imana yari yaguhaye reka dusoresha amagambo aboneka mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa 11 udusomere amagambo rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto igice cya gatandatu twavuze ibyaha bikomeye ariko natwe ntago turi shyashya ubwo rero Imana yatubabariye yego yiteguye kubabarira n'undi wese Imana yatubabariye kandi katubashije yego yiteguye kubabarira n'undi wese kandi kamushoboza umurongo wa 11 urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto igice cya gatandatu umurongo wa 11 handitswe ngo kandi bamwe muri mwe mwari nkabo ariko mwaruhagiye mwarejejwe mwatsindishijwe n'umwuka w'Imana yacu mu izina ry'umwami wacu ry'umwami Yesu Kristo amen kandi habwe icyubahiro Imana ntacyahitababarira n'uzi rwose ubwo yatubabariye yiteguye kubabarira n'umuntu wese yababariye Dawidi kabarira Salomo kabarira Abayuda n'abantu Abayuda kabarira Rubeni ikabarira Maria Magdalena yego Rega Magdalena burantu wagira ngo yakoze icyaha kiruta icya Simoni ikabarira Simoni wasambanyije umwishywa we Maria nta muntu Imana itababarira Imana yacu ni nziza cyane amina kandi turifuriza abantu bose kwigirira icyizere n'iyo nzima kandi turifuriza abantu bose umugisha maze abantu bonera umugisha ku Mana bwe ko Imana ni umubyeyi ijambo ry'Imana rivuga ibintu neza cyane icyo nshaka ni kimwe ni ukwemera ibyaha byawe Imana ni umubyeyi Kristo wadutumye yicaye ku ntebe y'imbabazi ngo duhamagarire abantu bose kumusanga kugira ngo bababare kugira ngo urugi rw'imbabazi ruzakingwe warangije kwiyunga na Kristo kandi nta mbaraga nyinshi bisaba nuko wemera ibyaha byawe ukizera ijambo ry'Imana yego ukizera igitambo cya Kristo cyane rero uhiteka duhana umugisha reka dusenge Data wa twese uri mu ijuru Mana y'imbabazi nyinshi izina ryawe rihimbazwe amen wasezeraniye imbabazi abagusanga bose twese twakoze ibyaha nitwashyikira ubwiza bwawe ariko watanze umwana wawe w'ikinege na mbere yuko tubimenya ko turi mu cyaha ubwo wabitugiriye gutyo ukemera kutubabarira imbaraga yawe ikorere muri twebwe iduheshe kwemera icyaha cyacu kandi abazumva ibyigisho bose bazumva ubuntu bw'Imana bukora ku mitima yabo kugira ngo bararikire kwihana bahindukire kandi utwuzuze umwuka wawe wera ku rugero rukwiriye mu izina rya Yesu amen.